ikintu kijya gikomeza umuntu nukwakira ibintu byose nukwiga kwakira ikintu cyose kikubayeho cyaba cyiza cyangwa ikibi ukiga kucyakira ibyo biragufasha cyane kuko hari ibintu tutazigera tujye duhunga nago gupfa ari igitangaza ko buri wese azapfa ahubwo buri igitangaza ni ugufunga umuntu ko buri wese ntazafungwa ntago abantu bose bazaba bazafungwa birashoboka ko umuntu ashobora kwifata uko abyumva ariko ndagira ngo mbabwire yuko ibintu byose mukwiye kwiga uko mubyakira ubundi mudukurikira ari urukundo mudukunda mudukurikira kubera ibiturimo byanatwicisha muri aho mugasigara murya za pizza ariko egoyizime abantu dufite cyangwa se ukwikunda kw'abantu rimwe na rimwe hari nubwo abantu batanabyumva neza ibitekerezo rero byacu ntago mushobora kubona amafaranga mu biguze ibyaba byose ntago mwabibonera ikiguzi ibintu tuba twavuze ntago mwabona amafaranga mu byishwi mujye mubinabimenya rwose icya mbere ari opposition bakunze kudushyira mu gatebo kamwe yemwe tugahura n'ibyago n'amakuba rimwe na rimwe abantu ntibabihe n'agaciro bakanumva ko twabigumamo kugira ngo bakunde bakomeze babone ibyo bavuga abandi nabo iyo babona turi ku rundi ruhande badufata bakatwegeka ku rundi ruhande rwa nabo baba bumva tutavayo kuko nabo bibahesha akazi mwese rero ibintu murimo ni ibintu mwese muzi hari n'ikintu kijya kinambabaza ubundi kuki mudanahura ngo mugure agacupa munasangire nyuma y'akazi mwamupfiki ku ibintu mupfa ni ibyo ngibyo nyine mujye muhura muganire muvuge muti uyu munsi akazi twakarangije ejo bundi nakoze igikorwa baranshimira ariko hari abantu dashobora guhuza ahubwo ingume zavuga nk'izo nabonye mu minsi yashize abantu rero mudufata mukadushyira mu ruhande urwo ari rwo rwose mushaka muri ibeshya ntabwo ari byo iryo ni ikosa mukora duhagaze hagati turi hagati nk'ururimi amenya ashatse kuduka canga uzafata ururimi rwawe ururumu bishaka ntabwo uzabishobora ntabwo ushobora gufata ururimi rwawe ngo ururumu oya wabishobora se uzabigerageze n'ubu ngubu urufata ururumu turi hagati rero nk'ururimi opposition nizana ibintu by'amafuti tuzayinenga abari ku butegetsi nibaza ibintu by'amafuti tuzabinenga tubabwire uko tubyumva natwe nidukora ibintu by'amafuti muzatunenge ubundi umuco wo kunenga ugiye mu bantu abantu batera imbere umuntu akunenga ashaka kutera imbere ntaga kunenga ashaka kusubira inyuma abantu rero mwifata mukadushyiraho mushaka rwose mubigabanye ntabwo nananirwa kwihanganisha umuryango w'inshuti yacu Karasira Aimable nubwo ari mu bibazo nubwo haba hari ibyo yavuze ntago bimutandukanya ntabwo bidutandukanya nawe afite ibyo yavuze afite ibyo yavuze byagiriye abantu akamaro Karasira yigishije mu ishuri rya kaminuza muri Université y'u Rwanda igihe kinini nta buhamya bw'umuntu n'umwe yaba yarigishije nigize numva n'ubu ufite azabumwe bw'uko yaba yarabigishije nabi yakoze ibyo yarashoboye kuba Karasira yagera mu bihe bakamufunga ntabwo igikuba cyacitse n'umwere mbere y'amategeko urukiko ntiruramwemeza ibyaha abantu rero bihaye gufata abantu bakabacira imanza urukiko rutarabyemeza abo bantu rwose nimugabanye imageragere reka mbisubiremo nta liste y'abantu bajyayo iriyo imanitseyo reka mbibabwire buri muntu wese ni umukandida wo kujya imageragere birashoboka abamwe bafite amahirwa 50% kuko wenda bakiri muri kasho bashobora kujya muri imageragere abandi muracyafite amahirwa y'100% kuko mutaragera aho mujya ariko ubwo mumenyeka tumenye neza ko amahirwe abahari yo kujyayo icyo nize rero nukwakira ese igihe naba ngeze imageragere bizagenda bite hari abantu bumva ko babicitse birangiye abantu bari mageragere bari mu gihugu mageragere ni umurenge wa mageragere nyine ni umurenge w'imageragere umurenge rero wa mageragere ushobora guturwamo n'umuturage wari wese wo mu gihugu buri wese yaza akawuturamo mwe guciraho abantu iteka ngo bagiye mageragere mwumve ko ibintu byacitse ntawuze urugendo rw'ahazarusoreza icyakora buri wese aharanira ko rwasoza neza kuko ntawe wifuza kujya aho abantu bacira karu rutega aho abantu bagira bate ariko
mugarukiraho ngaho mwe guca imanza ngo umuntu niba ahuye n'ikibazo akavuga ibintu ntibinezeze bamwe amategeko ntiyazajya bisobanura ariko igihe cyose umuntu ari kuvuga akanazira n'ibitekerezo bye tukumva byabaye yabizize tujye twumva ko dupfushije ni igihombo Mu ijoro ryo ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2021 nibwo Nsengimana Theoneste umuyobozi akaba n'umunyakuru w'igitangazamakuru umuwavu akadomo.com ndetse n'umuwavu TV online yatawe muri yombi Wikiye bwaho inkuru imaze gusakara nibwo urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha rwanditse ku rukuta rwabo rwa Twitter bavuga ko Nsengimana Theoneste yatawe muri yombi akurikiranyweho gutangaza amakuru y'ibihuha agamije guteza imvururu n'imidugararo muri Rwanda akaba yarafitanywe n'abandi bantu nk'uko byatangazwa na RIB icyo gihe Nsengimana Theoneste yafatanywe n'abantu batandatu uyu akaba ari nyiri umubavu TV ikorera kuri murandasi abo bafatanywe Sibomana Sylvain Rucubangana Alex Nyirimana Hamad Ndayishimiye Jean-Claude Watuje Joyeuse aba bose bakaba bari mu mugambi umwe bose bari bari mu mugambi umwe wo gutangaza no gusakaza amakuru y'ibihuha agamije gukurura inzangano no guteza imvururu n'imidugararo muri rubanda bakoresheje imbuga nkoranyambaga zitandukanye ni ibyaha bitatu bifite ibihano bitandukanye igito gifite gihanishwa hagati y'imyaka 3-5 igikuru ni hagati y'imyaka 10-15 ubwo rero urukiko rwo ruzagena bihano bashingiye ku byaha bazahamwa nyamara ubwo twasuraga umugore we yatubwiye ko baje kumutwara mu rugo bakamutwara ari wenyine bivuga ko abo bantu bandi batanu bashobora kuba ku hirya no hino bagahura ariko Theoneste afatwa yafatiwe iwe mu rugo atwarwa hamwe n'ibikoresho bye nyuma y'isaka rikomeye ryabaye muri urwo rugo Nyuma y'itangira ry'iburanisha urubanza rwe ari mu minsi 30 y'agateganyo Theoneste Nsengimana yakomeje kugaragaza ko afite ibyiringiro by'uko azari kugavuba kuko yumvaga ko nta cyaha akurikiranyweho gifatika ndetse n'abamuzi n'umuryango we nabo bumvaga ko kandi bavugaga bashimangira kenshi ko kurekurwa bye ari ikintu bategereje kitazatinda Siko byagenze ariko yaje gukatirwa gufunga iminsi 30 y'agateganyo nyuma y'iyo minsi 30 y'agateganyo warajurira amaze kujurira ubujurire bwe burakirwa ariko mwiburanisha urukiko rwisumbuye rwongera kwemeza ko akomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo kugeza igihe azatangira kuburana mu mizi amezi abaye 10 iminsi hafi 300 ataratangira kuburana mu mizi ese urubanza rwe ruzatangira ryari Nubwo iminsi 300 ari myinshi umuntu ataraburana ariko ntabwo tugiye kwibanda ku by'urubanza rw'inigero ruzatangirira dore ko nk'uko twagejejeho mu minsi ishize ejo ndetse hari n'abamaze imyaka 4 bakifunzwe by'agateganyo bakaba baratangiye kuburana umusibe ejo ubu rero noneho icyo tugiye kurebera hamwe ni uburyo Theoneste Nsengimana umuyobozi w'umuwavu abayeho muri gereza ya Mageragere gereza ya Nyarugenge gereza iri mu mujyi wa Kigali Mu minsi ishize nibwongeye kugaragara amafoto ya Nsengimana Theoneste amafoto yongeye kugaragara bwa mbere nyuma y'igihe yaramaze afunzwe dore ko nta kindi gihe yari agafatiwe kuvagira muri gereza ayo mafoto na yagaragajwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa binyuze ku banyamakuru b'indobanure bariyo bahamagariwe gukurikirana bimwe na bimwe mu bikorwa bya gereza bityo bakanaboneraho kuganirizwa n'abafungiweyo Infungwa n'abagororwa bafite byinshi batangarije aho ngaho niho mubari bicaye habonetse isura ya Theoneste Nsengimana umuyobozi wa Umubavu uko yagaragara kuri amashusho yasaga neza akeye afite umubiri bigaragara ko nta kibazo kihariye afite ariko se bimeze bite mu byukuri uko yari ari cyo gihe niko akiri ubu ngubu ese nyuma y'urya munsi yakomeje gufungwa mu buryo butuma atazahara nk'uko yari ameze kirya gihe cyangwa byarahindutse twigererayo tukavugana nawe bireba ntabwo twicara ngo duhimbe inkuru ntabwo twicara ngo dushushanye ibyo tubabwira banyiri ubwite tuvuga hangaha so ubuyobozi bwa gereza ubwabwo kuko bwo ibyo bwatangaje ko ari bwo inafite ukora yabonye ariko umufasha wa Theoneste Nsengimana umugore we yamusuye kenshi ahora ajyayo twifuje kumusura ngo tumubaze amakuru ya Nsengimana Theoneste ariko ntibyadukundira kumugeraho kubera ko aho atuye atakira abanyamakuru ibi bikaba ari impamvu nyinshi tutari burondore harimo no kuba n'ubushize ubwo aho yaratuye we n'umugabo we
yaje kwimuka ku mpamvu nanone tutari burondore, ariko nyuma yaho hakaba naho yishyuye inzu yishyuye amezi abiri nyuma y'icyumweru kimwe nyirayo amaze kumenya ko ngo ari umugore wa Theoneste Nsengimana nyir'umubavu akaba yaramusubije amafaranga. Hari byinshi byanyuzemo kubona acumbika byaramugoye. Ubu rero byabaye ngombwa ko dukora ikiganiro twifashishije umuyoboro wa telefone. Ikiganiro dukorana nangaha akaba ari butubwire ku buzima bw'umugabo we ahereye uko ahagaze ubu ngubu ndetse n'izindi nzira ari kunyuramo muri gereza aho afungiye. Ni mu rwego rwo kubatumikira mwe mwatubazaga muti ariko se ko muvuga amakuru ya cyuma gusa, mukavuga amakuru ya Rashid rimwe na rimwe, mukavuga ya Karasira ariko mukibagirwa ko hari nabandi. Mwe mwatubazaga harimo Nsengimana Theoneste, ubu amakuru ye niyo tubazanije. Tubaha ikaze. Neza. Erewe. Nani kanze kwa sinziriye none ndumva ukiri guhoza abana. Ah, turakurwana yarwaye ya. Nani ubu ntabwo ari urugo. Nani atari no konka neza. Ah. Ariko niba ari korerwa mu gakeke gake. Ewe se nzarebe jo sindise. Twongeye gusuhuza nyuma y'igihe kirekire tutavugana tudahura, ariko kuri telefone tuvugana rimwe na rimwe. Hakaba hari haciye iminsi abantu batubaza amakuru ya Bwana Nsengimana Theoneste, ariko tutarayakubaza. Mwe muraho mu rugo n'abana baraho? Yego turaho, tumeze neza. None ko kuva yafungwa ntabwo we yigeze agira byinshi avugira mu rukiko ngo bibe amakuru nk'ibyo abandi bafunzwe ku byaha byenda gusa bagiye bavugwaho cyangwa biyeguza, ariko se abaye hati mu ino minsi harakomeye aramahoro? Araho ibyo mu rukiko byo n'ubundi yaraburanye. Aburana ubwo babaga bahari niwo babaga bumvishije byavugiwe. Ariko arabo bobese yashize nubwo twari twagiye nari nagiyeyo. Ariko cya gihe twasangaga amafaranga nari naramuhaye batarayamuhaye. Ariko kubera ko mu cyumweru cyashize bwo ntabwo nabashije kujyayo kuko byari byanze. Icyumweru cyashize abantu benshi cyane bahamagaye basanga nimero ifunze hafi icyumweru cyose ubundi nticamo. Byaranze ariko muri iki ngiki bwo ejo bwo nagiyeyo nasanze ari aho bisanzwe n'abantu bari hariya. Utarakomeza kugira ngo tugende ku murongo, mu kanya ruvuze ngo ibyo mu rukiko byumviswe n'abagiyeyo mu rukiko byo yakomeje guhakana ibyaha byose kugeza n'uyu munsi byose aracyabihakana. Uvuze ko yaburanye mu rukiko byandi bya 30 juru. Nibyo yaburanye, ariko ubanza nyirizina mu mizi ntabwo araburana. Ntabwo araburana, deja ndatekereza ko bigeze mu mezi hafi 9. Iminsi mirongo itatu y'agateganyo yakatiwe igiye kumara amezi 10, igiye kwa 300. Kuko umwaka kuzuzura ejo bundi. Urumva ko nyine ibyo navuga ko iminsi 30 ahubwo ntabwo 300 hafi. Hanyuma icyo nakubazaga rero, ibyaha byose yarabihakanaga no mu ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo? Yarabihakanaga cyane ko icyo bamushinjaga ari aka videwo kariho, ariko ako ka videwo nako karaka iminota itatu. Icyo bamushinjaga kirimo basanze n'ubundi nta kirimo yarabihakanye. Bavuga ko bya bindi ngo Kizito, ariko nta birimo.
muri ya video ntabirimo, iyo video ndayifite ndetse nkora ikiganiro ku ifungwa rye, niyo video narayikoresheje, ntabwo nayikoresheje ngira ngo nanjye nongere ibyaha cyangwa niyongere ibyaha, nuko nta kintu nayibonagamo. Oya, ntabirimo kuko ibyo bamubwiraga, ibyo batangiye bagira, ntabirimo rwose. Ntekereza ko ariyo mpamvu iminsi yagiye yiyongera bitewe n'uko bagendaga bakomeza bashakisha ibimenyetso, kandi iminsi yose bashakishaga n'ubundi nta kintu na kimwe cyabonekaga, bahoraga bashakisha ibimenyetso. Hanyuma bamusuye ejo bundi, nari nategereje ku bundi kukubaza amakuru ye, ubushize nashaka kubaza ubushize, ariko menye ko gusura byananiranye byanze, mpitamo kuba ndetse ngo nzakubaze utatubwiye ya kera, utubwiye n'amasaha ariyo mpamvu nakubajije uyu munsi, nyuma y'uko ejo wavuyeyo wasanze arahari amahoro, nta nanutse, ntarwaye, nta kibazo kindi afite mu bijyanye n'ubuzima. Nagiye ejo bundi. Ikintu cya mbere mbanza gushimira, ejo buri kwa kane, ejo kugeza ejo kwa gatanu, ahubwo ejo kwa gatanu. Icyo mbanza gushimira abayobozi ni uko ya mafaranga batari babonye yambwiye ko yayabonye, nyuma y'uko bivuzwe, nyuma y'uko bitangajwe cyane. Ndabashimiye cyane rwose, kuko urumva kuba umuntu yaba yagize amahirwe yo kubona amafaranga akigomwa akirya akimara, ariko wamugera akakubwira ko atayabonye, urumva byari ikibazo. Ndabashimiye rero yuko babikoze, bakaba barayamuhaye. Ndabashimiye cyane. Mu rugo ufite abana bane? Ni batanu. Abana batanu, ise akaba adahari, noneho wowe n'abana batanu urumva ko irashyi batunga ubwawe ni nini, noneho iyo wigomwe ukagira icyo ugenera se w'abana ntikinamugereho, biba ari ikibazo. Biba ari ikibazo, ariko ndabashimiye ko ejo nagiyeyo namubaza nkasanga yarayabonye nta kibazo. Ariko si ubwa mbere wari ugize ikibazo cyo kumuha amafaranga atinda kumugeraho? Oya, ntabwo ari ubwa mbere. Nagiye mbivuga, ariko bagiye babikora nyine, bagiye babikemura. No mu kwa kane ndumva wari wabivuzeho, bakubwira kenshi ko biba byatewe n'icyo biba byapfiriye he? Bambwiye ko hari igihe biterwa n'uko abantu baba ari benshi agatinda kubageraho. Ndumva ariko bari bambwiye. Aba ari benshi bagatinda, bari benshi bagatinda, kuko nyine kubera bari ibihumbi nibari cumi na bingahe gutyo mifungo. Noneho rero ngo agatinda kujya, hakabaho nyine abageraho mbere abandi bakabageraho nyuma, niko bari bansobanuriye. Icyo cyo ku ruhande rumwe rwakumvikana, abantu ibihumbi cumi na bingahe bafungiwe hariya, ariko si ko bose nanone basurwa, si ko bose boherezwa amafaranga. Hari n'urinda warangiza imyaka mirongo ngahe afungiwe, nta n'icyo cy'ifaranga aroherezwa. Ubwo se niba hoherezwa ijana cyangwa mirongo itanu kugira ngo umuntu amara ibyumweru bibiri bitatu n'ukwezi, hari n'abagira amezi abiri batarayabona, icyo ntacyo bigeze gusobanura cyangwa cyo ntakibajije. Cyuko umuntu ashobora nubwo bitinda kubageraho kubera ko ari benshi, ukuntu umuntu yamara ibyumweru bitatu bine ukwezi amezi abiri, hari abo bijya bibaho. Ntabwo wabasobanuje impamvu bitinda cyane itari iyo ngiyo y'uko ari benshi, cyangwa cyo ntakibajije? Oya, ntabwo nigeze nkibaza. Urumva ngiye bansobanura bitewe n'ikibazo nari mbajije, kuko impamvu icyo gihe nari mbibaje ni uko icyo gihe haburaga nk'iminsi itatu ukwezi kugere aribwo bayamuhaye. Ubwo rero niyo mpamvu nahise numva nabaza kugira ngo nsobanukirwe neza, menye impamvu abandi bicamo neza vuba ariko kuri we bigatinda. Niyo mpamvu yatumye mbibaza kugira ngo menye impamvu nyirizina, nabo rero bansobanuriye uko nguko. None se uba wabajije abacungagereza n'ubuyobozi bwa gereza, ubaza abantu kuri urwo rwego? Njyewe iyo ngiye kubaza mbaza kuba bambaye imyenda, mbaza abo mbona bafiteho inyenyeri cyangwa amapeta arengeje nk'ay'abandi, kuko mba mbona ko bashobora kuba ari abayobozi. Cyangwa ukabaza uti muri sosiyali, ariko ukavuga ugasanga harimo abo ngabo,
bw'inyenyeri. Ubwo ntabwo umuntu yaba afite inyenyeri ngo aba byanze bikunze abatazi amakuru baba yazi cyangwa ugasanga baba banabikoramo ntabwo nuko umuntu aba atabizi. Umugabo wawe ni ikimenya bose ari muri gereza, ni ukuvuga ko abacungagereza bose n'abayobozi ni umwe mu bo bazi. Baramuzi kuko hari amazina hariya usanga azwi na bose, ari abacungagereza, ari abayobozi, ye nawe abasosiyali ugasanga barayazi. Baramuzi. Bamuzi bate? Bamufata bamuzi bate? Bamufata bate? Oya cyane ko urumva njyewe benshi twajyaga duhura ku Mpuza Nyamirambo cyangwa Kicukiro, ubwo rero urumva njyewe iyo bambonye bahita babona ko ndi umudamu we baranze. No ku rukiko nabonaga n'abacungagereza rwose bafite ukuntu bahita bamenya ko mu gihe basa n'abashaka gukumira abandi bashaka no kubahutaza rimwe na rimwe, wowe nkabona hari ukuntu bakoroheye. Nta n'icyo uravuga? Oya, n'igihe bansubizaga nyuma ariko nkababwira ko mujuje ibyangombwa. Wowe ni ugusura ariko ndavuga? Oya, ndavuga ku rukiko, ntabwo byigeze kubaho. Byigeze kubaho bansubizaho bambwira nyine ko huzuye ariko nabonaga mu by'ukuri nta bantu bahari. Ubwo rero mvuga ko ari ngombwa ko ninjira kuko nta wundi muntu wageza nzira ari njye wiyizeye kandi uwo naje kureba ahari. Bigenda bibaho nyine, ariko nyine umuntu arababwira ukababwiza ukuri bakabyumva. Hanyuma ikindi nakubaza ni ku bijyanye n'ubuzima bwe, utubwiye ko ukwasa uko ahagaze ubuzima bw'umubiri ibigaragarira amaso ahagaze. Ejo rero namubonye urumva yari yaciyemo indi minsi tutabonana, ariko ntabwo nabonye ameze neza pe mu bigaragara gutya. Ugereranije na mbere y'isura, ndi gushyiramo ibice bibiri. Hari igice cya mbere yuko gereza ibamurika basuye n'ibitangazamakuru byari byatoranyijwe, hakaba n'igice cya nyuma yaho, imfungwa zimwe na zimwe cyane cyane za politiki. Nyuma ya kiriya gihe ubuzima bwazo bwarongeye burahinduka. Yewe, ndavuga nyuma ya kiriya gihe. Tugereranyirize mbere ya kiriya gihe yari ameze ate, nyuma y'iki gihe ameze ate, nyuma y'icyo gihe cyo gusurwa ameze ate? Ubu ndavuga ubungubu kuko aribwo navuyeyo ejo. Ntabwo ameze neza ku bigendanye n'ubuzima bwe. Hari ukuntu ubona umuntu ugahita ubona ko yahindutse byanze bikunze, cyane ko agira diyabete. Iyo umuntu ari muri kondisiyo zitoroshye, hari ukuntu nkanjye nk'umuntu twabanye igihe kinini njye mpita mbibona. Narabibonye rero ejo njyayo, ntabwo ameze neza. Nene bya bindi by'abagabo abayihagarara ko ntameze neza, nibwo nagerageje kumubaza nti bimeze bite, nta kibazo ufite, bimeze ute? Utaratubwira uko ameze, ubwo nakubazaga impamvu yo kugereranya, kuko abaheruka kumubona icyo gihe afotorwa ari gufungura. Oya, ubungubu ubu ntabwo ameze neza pe. Hari n'ukuntu ureba umuntu, ariko njyewe ndabizi umuntu wawe nta kuntu utabimenya. Ntabwo ameze neza. Hanyuma agatege ku isura uvuze ko atameze neza, uzi ko navugaga diyabete, ariko agatege hari ukuntu ubona ko umuntu afite intege cyangwa atentebutse, ameze ate ku ntege? Intege zimeze gute? Intege, imbaraga, akabaraga. Akabaraga wenda morale yo aba yifite, ariko mu busanzwe ubona ko ku mbaraga z'umubiri nyine bitewe na kondisiyo n'ibyo narinde kukubwira ntabwo ameze neza. Namubajije aza kumbwira ati ubu ngiye kumara hafi ibyumweru bitatu ntasohoka. Adasohoka arwaye diyabete, akaba atota izuba se? Hari isaha bagira yo kubaha izuba, yo kujya kota izuba. Ubwo rero ngo baraje basohora abo bari kumwe we na Silva, ngo basigaho bakingiranye. Icyo uvuga ni icyabaye umunsi umwe cyangwa ni icyabaye iminsi myinshi? Byarabaye. None se ubwo iyo umuntu avuze ati ibyumweru hafi bitatu
ubwo urumva byarabaye umunsi umwe. Ah, nuko wari uvuze ngo we na Sylvain basize babakingiranye basohoye abandi bari kumwe. Baraje arizo ni ikintu cyabaye umunsi umwe. Oya, urumva ni nk'uko musanzwe musohoka kimwe n'abandi. Noneho bo umunsi wa mbere urumva bakaza bakavuga ngo mwe musohoka abandi musigaremo, bagasiga bafunze abandi bakajya muri siporo, bakajya kota izuba nyine nk'uko babivuga, kandi nibyo kota izuba riba rikenewe. Umunsi wa kabiri nabwo bakongera tumaze gusohoka abandi bagafunga. Urumva ni ikibazo, ntabwo niba atagera atabona uwo mwanya wo kujya kota izuba ukagumamo aho ngaho iminsi yose, ntabwo ari ibintu byoroshye. Ni ukuvuga ko iminsi ibyumweru bitatu baza bagasohora abo babiri bandi bari bafunganywe nawe, mbese bumva ko kuva icyo gihe ntabwo basohoka. Ariko abandi bo buri munsi y'isaha igeze barasohoka, bivuga ko aheruka izuba umunsi basurwa, kuko ubushize ntamusuye n'umucoga ntibasuwe, ntamusuye n'umucoga ntibasuwe, aheruka izuba mbere yacogamo ryasurwaga. Ndumva ari muri ibyo bice, muri ibyo bice abo se basohora bakabajyana bakagaruka baracyabana cyangwa batandukanyije abahe abo basohoka barabasohora, baramara kugira igihe cyabo kigeze cyo kota izuba bakagaruka cyangwa gukora siporo bakakingura bakinjira bagasangamo babandi barimo. Ubwo we na Sylvain nibo barimo, ntibota izuba ntibakora siporo, ntabwo bakora siporo. Ubwo rero nahise numva nyine ari ibintu bibabaje, noneho kubitiraho na mbere nta ntuza bafite, batarabona amafaranga uko bari bameze barimo aho ngaho. Urumva nyine ni ibintu bigize, cyakora namajije ntise amafaranga mwarayabonye bimeze bite, arambwira ati twarayabonye, ubu nyine ikintu turi kugira ni amata na biswi. Amata na biswi ni biva he? Kandi none se tuzi ko bagabura impungure barabitumiza aho ngaho kwa Ntuza, ubwo niho navuga nti none se mwana yanjye izo biswi na diabetes none se nta kintu bababwiye, wenda umuyobozi wa gereza akaba yaza akababwira ati wenda impamvu twakoze ibiryo bine yihe, arambwira ati natwe twarategereje kwaza turaheba na n'ubu ngubu ntabwo tumubona, urumva tumwe ngubu kuba nsohotse ntaza. Ubwo urumva nyine nibwo nje gufata akayaga ko hanze. Rero urumva ntabwo nakubwira ngo ni kondisiyo nziza ngo ni ibiki, oya ari muri kondisiyo zikomeye rwose. Nanisabira nyakubahwa muyobozi wa gereza rwose agenda abarebe niba ari n'ibihano barimo, ababwire ibyo bakoze babimenye, aho kugira ngo umuntu ahanwe atazi ngo nakoze iki. Urabye ababyeza uhari mu muntu ariko ukamubwira n'ikosa yakoze akarimenya akamenya ati nahaniwe iki, ntazarisubire wenda ntazagisubire, ariko akamenya ngo nubwo ndi mu gihano mu kindi ariko ikosa nakoze ni iringiri, bakabimenya akavuga ati oke urareka, niyo wakosheje ukagira nta nubwo utekereza ko ari igihano kigize tuhita wiyakira ukumva ko hari igihano cy'ikosa runaka ariko guhanwa ntunabwirwe ngo nakoze iki. Nabwo urumva ni ibintu biri mu rujijo utamenya kenshi, iyo uhaniwe ikosa utazi ntuba uzi ko igihano kisa uko kireshya n'igihe kizarangirira. Ariko urumva niba ntekereza ko umuntu abwiwe rwose nyakubaha muyobozi wa gereza rwose akwiye kubyitaho, kuko kuba mutota izuba utagera ntabwo ari byiza. Ese akagenda akabareba akanabasobanurira, reka nabyo ni byiza, buriya iyo uyoboye umuntu ugomba no kumubwiza kuri niba ari ikosa yakoze ntabwo mbizi, ukamubwira uti byagenze gutyo wakoze ibi ngibi ntuzongere, ariko se uramugize ubaye aho ngaho ntugiye kureba umeze nk'aho hari wenda batari mu nshingano
Ntekereza ko atari byo pe. Uri gusaba ngo umuyobozi wa gereza ngo azajye kubareba agenda cyangwa se agenda akemure ikibazo? abana basoba yagikemure uri gusaba nde? Uri gusaba umuyobozi wa gereza ya Kigali Augustin wa Yezu cyangwa n'umuyobozi wa gereza ku rwego rw'igihugu CGP Mariza Munda? Ntabwo nzi uwabikemura uwo ari wose, ariko cyane kurumva uwuhari uwuhari uwuriyo hariya niwe ubizi neza, kuko ntabwo wambwira ko bavuye kereka ari amategeko afite ahandi hantu yavuye. Ariko ntabwo uvuga ngo mwebwe mugume abandi basohoke, ibyo nibyo rwose. Urumva yaba ari amategeko abera bamwe abandi abakandamiza. None kuki niba bategereje umuyobozi wenda hari n'igihe yaba atabizi, uretse ko kenshi ababizi byose uko izo mfungwa za politiki zibayeho, umuyobozi wa gereza ababizi, yewe n'umuyobozi ku rwego rw'igihugu ababizi. Ndavuga umuyobozi wa gereza CGP Mariza Munda, ayo maraporo barayamuha. Ariko icyo nibaza ni ikingiki, ntabwo bajya bagerageza gutuma abacungagereza baza bagasohora bamwe bakabaheza bati mugumemo kumara ibyumweru bitatu bine ukwezi utota izuba utagera ahabona? Ni ikibazo ejo urumva ntabwo ibyo nabimenya, bontekereza ko bazi neza yuko umuyobozi ari we hari uba wabitegetse. Kuko no kuvuga ati dutegereje kumenya ko atubwira amakosa basi tukava mu gihano, cyangwa tukakigumaho tuzi ngo ikosa twakoze ni iringiri. None uvuze ko ku bijyanye n'umubiri ntameze neza, urabibona ukabona ko ntahagaze neza? Ntabwo ameze neza bitewe n'ubwo burwayi n'izo kondisiyo, ntabwo ameze neza. Njyewe narabibonye narabibonye. Nubwo utari umuganga ugendana ibipimo, ariko nk'umugore we n'ukuntu diyabete igira crise, ushobora kureba umuntu wawe usanzwe urwaza ukamenya niba ari mu bihe bya crise ya diyabete cyangwa atabirimo? Wowe bimeze bite? Ndabizi kuko iyo yagize crise nyine njyewe ndabibona kandi nawe babyumva. None wasanze ameze ate? Ameze nyine ntabwo ameze neza. Iyo crise ya diyabete irimo cyangwa ntayirimo? Kuko nyine hari ukuntu ureba umuntu ugahita ubona ko irimo, ariko ntabwo ndi muganga ngo mbe namupimye. Ndari uwavuga ati wabivuze ute ko utari umuganga, ariko njye nk'umuntu nararebye mbona nk'umuntu usanzwe umurwaza, ntabwo ameze neza, imbaraga ze ntabwo ari nyinshi. Urumva ntabwo bamuri ubwo buzima n'izo kondisiyo ngo ube wabasha kugira imbaraga bisanzwe nk'uko yari azifite. Ku bijyanye na Muhare, wavuze ko Muhare ayifite yiyakiriye, ubona anyuzamo akamwenyura agaseka, ariko bivuye indani imbere ku mutima cyane bya bindi byarenzaho na seka mbabaye? Oya, we nyine arakubwira akavuga ati mukomere meze neza, gusa nkanjye ubusanzwe muzi nyine izo uko mba mubona nyine n'imbaraga ze. Wowe usanzwe uzi imba mukimaze? Mba mbibona kampa morale, nanjye nkamuha morale. Ariko njye mba mbibona, nuko wenda ari igihe utashobora guca intege umuntu cyangwa ubwire ute, ariko mba mbibona pe. Iyo uvuye mu rugo ubwiye abana ko ugiye gusura papa wabo ise, bakubwira bate? Barambwira umusuhuze, baramusengera, kandi koko buri munsi baba bamusengeye. Baramusengera rwose buri munsi, bakambwira ati umusuhuze, turamusengera azaza vuba. Hari n'indirimbo bajya bambwira ngo mubwire, ariko ntabwo nabishobora. Hari umwenda wagiye iyo ndirimbo ariko yivuge ntacyo. Indirimbo umwana mutoya ntabwo nzanayivanye, ufite imyaka ibiri n'amezi gutyo, n'amezi abiri ajya ambwira ngo mbwe papa ngo uzi kurinda mana we uzi kurinda. Ntabwo nzi, sinzi niba iyo nari mu rugo baziga ntabwo mbizi, ariko yarayiteye ukajya mbwira ngo nyibwire papa, ntabwo nigeze mbimubwira pe. Uzi kurinda mana we uzi kurinda
nyuma ariko nyine urumva akajya agira ngo papa nkuze kurinda mwana we akayiririmba yabavugamo gutyo ngo papa ibintu nk'ibyo ariko ntabwo nigeze mbifata nk'umuze ariko nyine hari ukuntu ugera ukavuga uti bya bintu koko imana iza kurinda pe ariko nubwo ntabwo nigeze mbivuga ariko nabibonye ko nyine abana baba basenze cyangwa banageze Yewe mano zikurinda kwezi kwa cumi aburana ubwo yafatwaga nyuma akagenda aburana ndibuka ari uwo twaje guhurira hariya ku rukiko rwa Kagarama baje kumusomera icyo gihe muri interview yaduhaye wari wavuze ati nasize mbwiye abana ko ise ari butahe kundi butahe mujyanye tutahanye uwo mwenda wabagiyemo ntibawukwishyuza n'ubu yewe barawunyishyuza bambwira ngo ubundi azaza ryari bambwira ibintu byinshi ntashobora kuvuga ariko mukomeza nkabihanganisha ubundi ko yatinze ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngo azaza ryari ni abana nyine bavuga byinshi ariko njya mbihanganisha nkababwira ko azaza vuba nyine bakomeze basenge kuko nabo barabizi ko nta cyaha yakoze wavuze ko ari batoya barabizi hanyuma ku bijyanye no mu rugo imibereho yo mu rugo uko mwifashe muri iyi minsi nyuma yo kugenda kwa papa w'abana iminsi iciyeho ni myinshi ibyumweru bigiye kuba bitatu bitatu byararenze aho ukwezi kuzuzura muri kino cyumweru tugiye kugeramo none abana mu rugo byifashe bite bifashe bate mubayeho mute mumeze mute nyir'urugo urahari ariko undi nyir'urugo nawe ntahari murakoze cyane nyir'urugo mukuru ntahari nk'uko bivuze ubwo ni njyewe papa wabo nkaba na mama wabo ibibazo byabo byose imibereho yabo yose iri ku mutwe wanjye hari igihe bambwira ati mama tushaka iki simbashe kukibona ariko nkagerageza kubihanganisha nkababwira ko rwose bizakemuka wenda nubwo abana bari biteguye wenda biteguye bavuga ko papa wabo ari buze banamukumbuye ariko ntekereza ko kuba byahindutse nta ruhare twabigizemo tugomba kwihangana kandi n'abana turabihanganisha nta kibazo bavuze ko ari we ari na Sylvain bafunganywe we ni umunyamakuru Sylvain ni umunyapolitiki bafunganywe mu cyumba kimwe muri bya byumba bya Kato bavuze ko batazi icyo bazira impamvu bahawe igihano nyuma y'isurwa ubwo abanyamakuru basuraga gereza abanyamakuru b'indobanure ntabwo ari bose bafashe ababasha kuvuga ibintu mu mujyo wifuzwamo igihe babasuraga hari habaye ngo gutanga impamyabushobozi ku bagororwa n'imfungwa bize imyuga ko nyuma y'icyo gihe rero aribwo yatangiye guhabwa icyo gihano cya Kato kiyongera ku kandi noneho kudasohoka kutota akazuba kudahumeka umwuka wo hanze nubwo wavuze ko batazi icyo bazize hari amakuru twagiye twumva ko hari abantu dufite deja twabashije kumenya n'abantu batandatu ariko bashobora kuba ari benshi basabwe kugira ibyo bavuga kandi byiza urya munsi bakabitangaza itangazamakuru bakabyanga abo ntiyaba ari umwe mu babyanze yewe ntabwo ibyo nabimubajijeho ntabwo nabimubajijeho wenda kereka wenda basobanukiwe bakamenya niba ari byo koko niba baranabisabwe ntange ntabwo ibyo ntabwo bishyize bimbwira ntabwo nabimubajijeho hari abagiye babidutangariza cyangwa gutangariza abandi babasuye ko kuva baranze gutangaza ibyo basabwe byiza kuvuga gahunda nziza ko babayeho neza mu gihe aho muri gereza bakayitangaza abanyamakuru bagiyeyo hari ababyanze bakabona n'ubu bakiri ku bihano byabo ubwo nakubazaga niba wari warakimubajije ubwo utakimubajije ntabwo tugitindaho hanyuma ku bijyanye n'inkoni mu bantu urutonde twagiye tubwirwa bakubitwa we ntarimo ese nyuma y'ibyo bihano icyo cyo nticyashyizwemo oya ntabwo yigeze abimbwira
Ajya kubwiye gusa mu bantu tuzi bakwitwa hariya we ntabwo ajya avugwamo abo muri cya cyumba cye nubwo ari ikindi cya kato hari ibyumba bingahe bya kato sinange gutangira kurondora bagiye babifungiyemo naho baherereye ibyumba nka bingahe birenze benshi bazi bibiri ariko ntabwo ari bibiri gusa ntirenge muri izo detali ubwo atabikubwiye twizere ko ariko biri nubwo hari bamwe tuzi batajya bibwira bene wabo bikazananikana ariko barembye none tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu na mbere yo kugusaba uburenganzira bwo gufata amajwi y'ikiganiro tugirana nari nakubwiye ko nk'uko ubizi hari ubutumwa twakira bwatubaza ngo ese mu bo musura Sangimana mujya bumusura umubavura zimye pe nta kanunu ntaki amakuru menshi kandi ahamye azwi nawe kubera ko wowe ntusiba kumusura niyo usibye hari usiba wa gatanu umwe gusa ariko niho amara ya gatanu itatu utajya mutamugezeho icyo ubwira abamuzi bose ubutumwa ubaha intashyo bahaze nizihe doke murakoze cyane icyo nabwira abakunzi bacu mu cya mbere ni ugukomeza kumusengera kuko aho ari nyine nk'uko nabivuze ntabwo ari muri kondisiyo nziza ikindi cya kabiri ni uko Imana yo mu ijuru hamwe muri ayo masengesho izakora ibitangaza kandi ntabwo navuga ngo umubavu urazimye burundu nta ariko icyo nzi neza ni uko hari umunsi umwe uzongera ugakora sinavuga ngo ni kera cyangwa ni vuba ariko ndabizi neza yuko isaha n'isaha umubavu ushobora gukomeza gukora urakoze cyane turagushimiye wambwiye ko atari ngombwa kunkoresha amazina cyangwa ifoto yawe muri iki kiganiro ariko ijwi ryo ndizera ko utansaba kurihindura oya nta kibazo muri ijwi ndikoresha uko riri ntubihindure urakoze cyane ukomeze ugire ibihe byiza kandi Imana ibane nawe n'umuryango wawe gusa urakoze cyane ariko zikore warinze mama papa iyi ni Pax TV Ireme News ijwi ry'abatuvugira jyewe ndi Ntwari John Williams